Yes, what is a very good name? Wagner did a witchy. Wagner did a witchy. We are a very good cinema. The way you can you want. So, Sida. What have you a chorus? We are moon number, three moon number at Christmas. Could you do, muri Afrika cyangwa n'ahandi iriya na no ku isi Wagner ikorana n'ibihe bihugu. Okay, Wagner pour moi Wagner ikintu mbona iri kuri afasha Afrika. Turabashoje turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye turi kumwe na Dr.Rusa bagirishya. Dr. atuganira ku ngingo zitandukanye ariko hakunze kuvugwa umutwe witwa Wagner abantu bati ni umutwe w'abacancuro wa Barusiya abandi bati ni umutwe w'abacancuro bishyurwa amakuru ya nyayo kuri uwo mutwe na yahe ese ni umutwe ukora ute Dr.Rusa nibyo tugiye kuganiraho Dr. aho neza na mahoro iyi Wagner ni umutwe umeze ute kugira ngo abantu barusheho kugeraho amakuru bo sinzi muri imyaka ibihugu byinshi byakoze ibintu bimeze nka mibise burya hari ukuntu izi ntambara naho bazijyamo iyo mvuga bazijyamo nuko intambara nibo bazijyamo ntabwo ari twebwe biriya bihugu byatunzwe intambara kuva kera murazi ko no kugira ngo bagere muri Afurika baje ari intambara ni ibihugu wagira ngo ubuzima bwabyo bwose ni intambara iyo murebye no mu mateka noneho hageze ahantu abantu bapfa ku rugamba ababyeyi bakumva bagomba kuba abana bo bapfuye bakumva bagomba kubihindamuriza no bose ni nka politiki iba muri iyi minsi hose hari abantu bameze nk'abamirisi milisi urumva icyo ari cyo abantu bameze nka paramilitaire hariya igituma muvuga Wagner ni ivugwa kuko mwumva ugusida ariko na bari ba Mozari ba Canada ni nka Wagner abarejeneri ba France ni nka Wagner naho nyamerika bafite iki bafite abantu bameze nka Wagner mutavuga nuko ni bagize izina ryabo Wagner yatangiye muri 2014 uko intambara iri mu Burusiya uyu munsi yatangiye muri 2014 baformye cyane cyane kugira ngo bajye gutabara Abarusiya batuye muri Ukraine Abarusiya bayikreniye kariya gace ka Donbas bicwaga na leta ya Ukraine kubera bari polisi ibyo ni ibintu mwese mwabonye igihe habagaho amarepubulika abiri asaba autonomi asaba souverinete Lugansk na Donetsk nuko Wagner yavutse ariko Wagner ni milisi nk'izindi ntabwo ni n'abasirikare b'Uburusiya nta nubwo bahembwa directement ngo bavuge ngo nk'abamirisoneri bahemba ku giti cyabo ni Uburusiya bahemba none iyo bita ngo ni abacancuro ntabwo ari byo rero ni ishami ry'igisirikare cy'Uburusiya ni paramilitaire n'abantu bakwita paramilitaire nk'uko ntabwo bavuga ngo abarejeneri n'abacancuro kuko umucancuro umuhemba ku giti cye aranizana mu kanegosiya ntabwo nta gihugu na kimwe abahagarariyeho ariko bariya bafite ibihugu bahagarariyeho ari legionnaire français uzabona bari mu bwoko bwose bafite igihugu bahagarariyeho no muri Wagner ntugire ngo na Russia barimo gusa ushobora gusanga harimo n'abanyamerika na France bafite igihugu bahagarariyeho rero abacancuro biratandukanye abacancuro tuzi nka ba Bob Donald bariya uhemba ku giti cye amafaranga menshi mu negosiya kandi uyamuhana mbere biratandukanye na Wagner. Kuki byakunze kuvugwa ko uyu mutwe ari uw'abarwanyi b'abacancuro bameze batyo? Oya, mu ntambara umuntu aba icyo ashaka. None se ko bavuga arumva bavuga none se legene ntuzi ko atari abafaransa benshi. Harimo abafaransa si kuko ni ugiye mu bagwa na senete. Warumva bavuga se? Kubera Oriya abantu muri Oriya ntibakunda kuvuga cyane abantu muri Oxide baravuga cyane ikintu rero badashaka bakivuga uko bashaka umwanzi wabo ubuntu uhanganye bamuvuga uko bashaka
No, no, twebwe nibo duteye ugutwi cyane. Kuko nibo badukoronije nibo dufitanye amarelasiyo sosiyale politike menshi nibo baduha inkunga nibo twumva ibyo bakora byose ntabwo tubona ko ari na bibi. Ibyo ni ibintu bisanzwe bizwi ni ibintu ni atenti psikolojike umuntu nawe yakugiriye nabi iyo hari icyo umukeneye yagutunze ugeraho kumva n'ibyo akora si bibi ku byo akora byose ni byiza ku buryo wanamurwanira kugeza ubu muri Afurika cyangwa n'ahandi hirya no hino ku isi Wagner ikorana n'ibihe bihugu. Ok, je Wagner pour moi Wagner ikintu mbona iri kwirafasha Afurika uretse ko atari Wagner ni Urusiya mu by'ukuri enfin c'est Afurika gusa ashaka kuhere kuri Siri Wagner ni yashoboye gusova Siri ubundi Siri ntabwo iyo ikiriho Wagner ni yashoboye gusova Siri Wagner muri Afurika ni yashoboye gusova Mali ni yashoboye gusova Centrafrique Burkina Faso sindi simbiyuka ariko ni yashoboye gusova Mali ni yashoboye gusova na Centrafrique Centrafrique ni ubugira ngo baracyahari en fait objectif ya Wagner objectif y'u Rusiya nuko bafasha Afurika kubona souveraineté yayo kandi tunyote souveraineté tubonye udufasha umufasha kubona souveraineté yawe ubonye utubonye umuntu udukuraho les marionnettes ntabwo ile no bienvenue en Afrique kuko dukeneye independence cyo dukeneye no kubaho turi abantu bari libre bigenga ntabyo twashobora twenyine kuko tubimazemo imyaka myinshi kuko tugeraho tukanamenyera twumva n'ubuzima busanzwe ukumva nta nicyo bitwaye ukajya ubona ingaruka bakazigufasha muri izo ngaruka nkuko waba uri kwa muganga bakajya baguha amakaruma donc ukuntu oxide ifata Afurika ni ukuguha amakaruma kugira ngo duleri igabanuke ariko situation nuyivemo ntukira reka rumaze umuti byumve neza ntabwo muha umuti wo gukira ndaguha karuma ni nka urugero naguha ni nka plastamol umutwe wawe ntusubira kumeneka n'umuriro ntuza ariko indwara ntikira birasubira bigaruka nguhe kandi plastamol gushikaho umubiri wawe uzane n'ubupfi natwe muri Afurika tugeraho ibibazo dufite byo kutagira souveraineté bakaduha karuma karuma nguvuga ni iki bakaguha imfashanyo none ukabyibagirwa ukibagirwa na situation urimo nkakura nyine niba nagwaye plastamol umuriro wagabanutse wibagirwa kurwaye Afurika nibyo turimo rero tugize Imana kuko twananiwe kubyikuramo ibyo ntawamakanya twananiwe kubyikuramo kuko tumaze imyaka 75 twananiwe kubyikuramo ntabwo wambwira ko nyuma y'imyaka 75 rero tuzabyikuramo tugize Imana rero tukabona udufasha Afurika ikaba libre n'icyo dushaka igituma mvuga Wagner ni uko ariyo yafatiye intambwe yo kudufasha ubwa mbere yafashije Centrafrique yafashije na Mali Burkina Faso nirinze kuvuga simbizi Dr. Nibyo ko uyu mugabo witwa yivuga ni Prigozine washinze iyi Wagner ari inshuti magara ya Putin afite byitwa ko rewa yishinze ariko ni ibintu bafatanyije na Rusiya nuko nyine yari ni umuntu urabona yigiye muri groupe ya yose igiye umuntu udasanzwe mwagiye n'inama nuko babikoze nta byaha runaka by'intambara uyu mutwe yagiye uregwa nko kwica abantu no gukora ibindi bikorwa bibi by'ubugizi bwa nabi ibyo byose batazabirega ninde Wagner iregwa iki Wagner iregwa iki oya ababirega se ni bande abayirega ni bande so gusida ko ntabyo bakora se buya mu ntambara turi mu ntambara twese dukora ibyaha ariko ureba uruhande rutazi kuvuga cyangwa rudafite imbaraga biri burega barayi ibintu ibyaha by'intambara ntibishobora kubura mwese niba muzi ku rugamba ukuntu bigenda ibyo ntibishobora kubura
hariho amabare perdi hariho amagisida runaka kundibuka ngo turi hari ahantu mwa muri abantu bagiye kurwana bakabwira ati muvangaha mwese mugende noneho kenshi hari amakuru hari ibintu utemera burya biragoye kugira ngo uve iwawe ugasanga ari abahagumye abaturage bikicwa bikitwa ibyaha by'intambara ibyo byaha by'intambara mujye mubyitondera biriya nta objectivite ibamo habamo amasantima cyangwa ibintu nazi ntabwo rero wavuga ngo Wagner ari ibyaha by'intambara sinabwo kwita bikora ariko n'abandi barwana barabikora ntabwo nka kuriye wajyaga wumva Uburusiya burwana burwanira muri Ukraine kumbanga Uburusiya bakoze ibyaha by'intambara wamara kanya kumbanga muri Ukraine bisha abasivili bari polisi donc bose ibyo ni ibintu bisanzwe ntabwo wabitindaho cyane urebye akamaro kabo muri Afrika aba ba Wagner muri Afrika akamaro kabo nuko bariko baradufa bariko barafasha Afrika kubona souveraineté naguhaye ingero z'ibihumbi bitatu Bubu Centrafrique nuba abantu benshi bazi Centrafrique abanyarwanda benshi bazi Centrafrique situation ya Centrafrique iri kurahinduka uje le jour nanjye ko nahinjiye ngiye gusoka byari byahindutse ubwo ndavugira kuri aeroport yabo ninjira muri Centrafrique kandi namaze amezi atandatu gusa ninjira muri Centrafrique banki hariya muri sare d'attente muri transit nicara ku ntebe nk'izo mu kiriziya ngiye kuvayo nasanze hahindutse hari intebe nziza hameze neza urabona ko Centrafrique irahinduka kandi hari na sekirite nta ntambara nasanze none Dr. biremewe ko mu gisirikare cy'igihugu icyo ari cyo cyose bakora umutwe nk'uyu cyangwa nirenga yobora ku bihugu bifite droit de veto kuri sekirite y'igihugu urebere gukora icyo ushaka cyose ukadefana igihugu cyawe nta kintu na kimwe puruvike nta wundi ugira nawe ariko udefana igihugu cyawe nawe mbese niba ushobora kubaza mbese uradefana igihugu cyawe donc ntabwo ari umwihariko w'ibihugu sinavuga ko bose bafite ahubwo hari ikintu bita double standard cyangwa se deux poids deux mesures uruhande rumwe rushaka urundi ngiye nkora ibi ngibi ariko wowe ntubikore yego ni ibyo ngibyo rero nta bindi ariko bose afite abantu bameze nk'aho naguhaye kugira urwo bamenye urwo abarejeniyeri no batangiye ni no babitangiye ahubwo abafaransa kubera umufaransa upfuye kwenda mu ababyeyi babo birahenda kumuhe mpazamarira baprefera bariya abarejeniyeri en plus urabona intambara zikora zikora muri Afrika hariho abazungu badesporta ahantu hose muri Afrika peu de vie climat ma condition de vie bari bari jeune aho bajyanye hose kuko ubu ntibajya nibura ni intambara ishize ntibataha none saze ngo birukanye muri mari baratashye abagiye muri Niger yego abandi bakajya muri Chad ni do Brusa Brusa ava muri Brusa ajya mu yindi rero niki tumarebe ni bari abantu amakondisiyo de guerre muri Afrika bari abazungu bamenyere kwiberaho neza birabagura kubaho bakaza n'ibindi bari ya rero hariho nka urebye niba urebye nka Afghanistan Afghanistan ni ahantu haguye cyane niyo ya misozi niki n'ubutayu ntabwo ari umuntu wari wese wapfa kuhaba gaze bene bazana bene bari watubwiye ati na abasirikare bafite statut imeze nk'iy'abandi basirikare baba ubundi batandukaniye he n'abandi bari mu listati z'ibisirikare bisanzwe bariya aho batandukanira ntabwo bariya abantu n'abantu burya mu gisirikare hariho abantu bakora ibintu scientifique kana abantu bo kuri tere barwanya bari n'abantu bamitiriza tere ntibatuma ibindi bintu byo kujya mu marusheshe hakaba andi rero ku mitwe yabo babasheshera abasirikari scientifique bakoze akademi militaire bari rero si ngombwa bo mu Rwanda si ngombwa biri naho gatandukanye na plan de guerre yibazihabwa
Mhm. Uretse ko ashora gusijera ariko ubundi hari gena na blood gerebaze yako. Mhm. Haraho bahuriye na special force cyangwa baratandukanye. Oh yeah, special force bayiri specialize mu kintu naka gukwica tarashe ibintu n'ibyo. Since naba ashora ko barimo hariyo izo section. Zaba commando, special force na commando zisikiti nijia kumera kimu. Doctor, ubwo rero intambara ya M23 na FARDC yari irimbanyije byavuzwe ko Kongo yazanye aba mercenaires ba Wagner. Nibyo koko cyangwa yaba bahari? Bari bahari ariko ntabwo ari baje ku Rwanda. Baje kwigisha. Peut-être kwigisha no kubafasha kunekangira ngo ariko ntabwo baje ku Rwanda. Kuko iyo arwaye intambara yarashitse. Baje kwigisha. Akundi yatsindira ntambara gute Kongo nabwo yatsindira ntambara benyine kuko Kongo ireko ya Rwanda ntabwo yatsindira ntambara iragoye ikeneye gufashwa kandi nabo barabizi rega biragoye gutsinda ntambara benyine none se n'uruse ufite abagufasha Amerika irwana n'ibihugu bingahe plus de 30 pays Doctor, hari ikindi umva twongereraho mbere ko dusoza kuri Wagner? Oya, ntacyo ariko nuko gusa icyo nakongera nuko Afrika dukwiye kujya tumva ibintu byose ngo tubifate nk'ukuri batubeshya tukajya mu bintu byinshi tugapfa kwemera ibyo aribyo byose. Gusa icyo nzi Wagner si umwanzi wa Afrika, n'Uburusiya si umwanzi wa Afrika. Kandi icyo dukeneye ni icyo gusa. Yeah. Dr. Rusa, thank you very much. Merci.